Disi Navi ashimishijwe no kubona umwana we. Ese Maka naza kumenya ko Peri yamuhishe umwana kandi ahari, biragenda ute? Guys, nongeye kuguha ikaze hano kuri Venke Empire. Niba utarakora subscribe, ndasaba kugira ngo uyakora subscribe, tugende mu bindi bikorwa byose tuba turi umunsi ku munsi. Guys, ese ari wowe wishyize mu mwanya wa Maka, wakora iki? Ese Peri wazamukorera iki? Ibaze kukubesha ko umwana bamubuze kandi umwana ahari. Ese Navi we naza kubihingukiriza Devu, Devu ntarabibwira Maka? Ese Maka naza kumenya ko Peri yamuhishe ko umwana yapfuye kandi ahari, ese Maka murabona azakora iki? Ese murabona Peri atarirahuye y'umuriro? So guys, ndagusaba kugira ngo ntuzabure kuri behind senseri yose ya filime yacu My Heart. Kandi niba uri umukunzi wa Killaman Empire ndetse ukaba uri umukunzi wa My Heart, ndagusaba kugira ngo wakora subscribe hano kuri Venke Empire, ubundi tugendane mu zindi behind scenes zose za filime yacu My Heart. Guys, murabizi ko Navi ari we wabyaranye na Peri, ariko turabizi ko Maka ari we wita kuri Peri. Ese Navi ntaraza kuba yavuga rino banga? Ese Navi arabihisha? Ese Maka naza kumenya neza ko umwana Peri yamumuhishe kandi ahari, Maka arabyakira ute? Ese nk'ubu wishyize mu mwanya wa Maka, ari wowe wakora iki? Guys, ndagusaba ibitekerezo. Ese Peri wamugira iyihe nama? Guys, murabizi ko tubakunda cyane. Guys, tugarutse hano rero kwa Yannick, murabizi ko Chris akomeje guta umutwe. Ese Yannick kiriya kintu yasezeranyije Chris azakimukorera cyo kuba yamuha Kelly? Ese murabona koko Chris Kelly azemera kumukunda, cyangwa se n'ubundi baba bari kuruhira ubusa? Ese Yannick azabikorera Chris, ko tubizi ko ari amashumi, bizakunda? So guys, ndagusaba gutegereza filime yacu My Heart. Murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubagezeho ibikorwa byose bya filime yacu My Heart. Kandi niba uri umukunzi wa My Heart, ndagusaba kugira ngo ube wagira Peri inama. Ese Peri abe yahamagara Maka amubwire ko umwana ahari, ko bari kumukinisha, cyangwa se Peri wamugira inama yo kubiceceka? Ese Navi arabura umuntu wabibwira mu nshuti ze? Ese naza kubibwira Devu, Devu we naragira undi abibwira bikazagera kuri Maka? Ese nibigera kuri Maka bizakirwa gute? Ese Peri araba yigaragaje nk'umuntu w'intwari cyangwa se? Guys, ndagusaba kugira ngo ube watanga igitekerezo, ube wagira Peri inama. Kandi nawe nimba uri umukunzi wa filime yacu My Heart, turabizi ko My Heart muyikunda, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose muba mushaka. Guys, niba nawe warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndagushimira, wahisemo neza. Guys, Maka we ari mu bibazo. Maka yarabeshwe, Maka bamupangiye ikinyoma. Ese Nsabi we wapanze ibi byose, Maka naza kumenya neza ko ari Nsabi bino byose wabiteye, murabona Nsabi atarigwishije? Guys, ndagusaba kugira ngo ube wakurikirana behind scenes zose za filime yacu My Heart. Kandi ikintu cya mbere kiba gikenewe ni ukuba wakora subscribe hano kuri Venke Empire, ubundi tukagendana mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Kandi murabizi ko behind scenes zose mbagezaho ari behind scenes z'ubwenge, ndetse behind scenes ziba ziganisha ku ngingo, ndetse na behind scenes itaba ifite ingingo mbagezaho. Guys, turabizi ko Navi ubu ngubu yamaze kuba yabona umwana we, kandi turabizi ko bimushimishije, ariko hari uwo bibabaje kuba baramuhishe ko umwana ahari kandi ahari. Ese Maka ko tumuzi nawe ko ari umugome, ese Maka azakora iki? Ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe, ndetse niba unafite bashuti bawe ube washaringaho nabo babashe kuba babona ibikorwa byiza biba muri filime yacu My Heart. Guys, murabizi ko tutizinga mu magambo. Icya mbere ni ukugira ngo ntuzabure kuri episode iyo ari yo yose ya filime yacu My Heart, ndetse no kuri behind scenes iyo ari yo yose ya filime yacu My Heart. Kandi ntagutindiye, twongere duhure ejo saa 5 tugukubita episode ikurikira ya filime yacu My Heart. Ndabashimiye, murakoze cyane.